Uranyiyumvamo? Cyane. Oh, reka ngufashe ahubwo. Uzi ko ntangiye kwiyumvamo ubusore? Erega nibyo. Ntihomba se ahubwo akajambo keza. Erega nsigaye nkuyumvamo se. Ngo nsigaye byiyumva, si byose, nanjye ni uko, ni ukuri. Ariko utazongera kuvuga ngo muzehe, muzehe. Kugira ngo nzajye nkwita nde? Mujene. Nari nzavuga ngo umujene. Yumva nawe. Mbese ubwo urumva nshaka kwita irindi zina rero, umugabo wanjye yazakeka ibindi bindi. Wa mugani we, byo uvuga ibyo ushaka byose, icyo nzi ni uko wambwiye akajambo keza ko usigaye byiyumvamo. Kariza. Yihutira gato kareba ko natebwira bosi ibyanjye nawe, nta n'isoni. Ngo cyangwa wasaze nyine ko Uraje umbone. Cishwa hano. Ugenza gake se nyine. Nini hapa wewe? Ondoka! Enda! Wewe mwizi wewe. Toka hapo. Uyu muryango hari igihe ujya ngora rimwe na rimwe, ariko uzanshiramo kandi gasirire gake. Nta kibazo rwose, reka ibintu twarabikemuye kuko amafaranga turi nayo. Ariko ngo koko kwera ubu ngubu urabona miliyoni 5 ubu ngubu nazikura aka kanya. Nushaka wibe cyangwa Sha, witwa nde? Ngo nde? Naragenze nabona ngo Gusa nsigaye niyumvamo muzehe, aho si uko yanteye inda, wenda nkaba naramutwara. Numva abantu bavuga ngo hari igihe umuntu atwarira umuntu wamuteye inda. Numva ndi kumukunda cyane muri iyi minsi. Ahubwo reka muhamagare nsange hano. Halo? Muzehe? Ni Kariza? None ko nagushakaga, hari ikintu nendaga kukubwira. Narindi hamwe kuri Havana, niho narindi. Byaba byiza uhansanze nkakubwira. Sawa. Banguka, banguka, nanjye niho ndi. Wari uri aho se, Kari? Ndameze neza. Sawa nawe. Ariko rero Kariza, hari ikintu ushaka kukubwira. Nagira ngo muri iki gihe ujye ugenda gake. Kubera iki? Abuba ntabwo umuzi? Wari uri aho ariko. Nta kibazo, gusa sinzi ukuntu nsigaye nkwiyumvamo muri iyi minsi, wowe ntabwo ubizi. Ya Boba, nubwo ari umuhungu wanjye, ko mutinya ra? Oya, ntacyo yagutwara rega. Ni ukuri. Ntacyo babitwara rwose. Usigaye unyiyumvamo. Ndashaka. None se muzehe, ubushize se wambwiye ko hano haba amaroji? None se waretse akaba ariho tujya kuganira? Ubu se none wabyemeye? Nabyemeye. Ahubwo sha, nta kibazo, amalodge arahari. Ariko rero Kariza, ureba. Ubwo se ni urwawe? Hari umugabo w'inshuti yanjye afite ghetto, ariko akorera hanze. Ubwo rero ndumva nta kibazo cyo kujya muri lodge hano, kandi iyo ghetto ihari. Ahubwo twagenda tukajya muri iyo ghetto kugira ngo uwo mugabo azaza ejo bundi. Njye numva yo twakagombye kwishyura hano, ahubwo twagenda tukanezererwamo. Cyane. Ahubwo gira tugende. Hari ikibazo? Ibyo nibyo, ni ukuri, ni byiza Ahubwo cyane. Korera imbere tugende. Tugenda aho. Bose ariko rero amuba. Hawundi aha ni kwa mucuti wanjye. Wabonye ariko ko mba nanakinze, ntugire ikibazo rero, ni njye nawe ntaribi. Nanjye nakubwiye ati ntugire ikibazo uyu munsi. Nakubwiye ko maze iminsi nkwiyumvamo cyane. Wambwiye akajambo keza, ashaka akajambo. Wishimye. Rwose kangeze no mu bwonko. Ari ukuri. Utahariho hose. Ntugire ikibazo rero, aha ni iwacu, inshuti wanjye, ariko akenshi ntawe ahari, abariza. Ubu ni ukuvuga ngo ni ngewe nyir'urugo. Ubu ngubu uko atazajya ahari, aba ahari rero, ndashaka ko tuzajya tuza aha ngaha. Cyangwa se Yari arampamagaye. Allo, ndaje, ndaje. Ndaje, reka nze, reka nze. Uragiye se? Iyi, reka nze, reka, ntabwo ndi butinde, reka. Ah, ariko ubundi ninde uguhamagara? Ni chéri. Niko mukora, ndakubwiye ko nyambara imyenda. Umva, nakumesa, nkagukamura, nkakwanika, nkakwemeza. Urumva, ahita unkuramo imyenda se nyine. Umva mada, banza unyumve neza, umenye ko wambaye mini nayimanyagura. Urumva neza, witore, ubu nakukubita nyoko na papa kwawe. Umva mada, urumva neza, umva nkubwire, genda agaciro ndayihubuzamo, genda gakeya. Ibeshya. Genda. Umva. Gakeya. Umva. Genda gakeya. Umva, kwe. Reka mukubite. Urabona irupita, urabona, reka. Umva. Reka nkubitishe. Murekurane, murekurane. Waretse nkayikubita. Wajya ubwira iyo gore yayikandika. Abantu mungana namwe, umva. Reka, kandi ni uku nguku, ni uku bigenda, ndekura. Ariko se bite byawe? Ndekura, ndekura se. Umva. Kakagogera. Umva. Inyambara n'imyenda nta n'isoni. Mumbabarire ariko. Waya nankurire Umva. n'imyenda, nahita nkuremo imyenda. Cyane, mumbabarire, abantu bangana namwe. Fata. Muratinyuka. N'agasuzuguro. Muratinyuka mukarwanira mu muhanda. Agasuzuguro ntabwo. Umva, nakugendeka agu. Umva, babarira, babarira chéri, babarira tuzi. Nankuriremo imyenda. Utunze zaba gore we. Aka gasuzuguro ntabwo. Babarira. Ushaka Tuzi. ngewe. Tuza. Reka nce agasuzuguro. Babanza tuzi, babanza tuzi, ariko siko nagufata nkagukubita. Ngo ugira ute? Ngo burivuge uvuze ndakare, ndakare ubibone, igerageze se. Urabona ubwatsi buri aha ngaha? Ariko ihene nazo usanga igira. Iyi hene igira ubusambo nayo. Twaragiye hano hari. Ngaho. Reka turagera aha. Turagira hano hafi. Reka turagera aha, ndabona nta ribi. Yari inzara iranyishe, reka mbe nijambo. Akagore kanjye kagiye gushira. Turagira hano hafi, sibyo? Bayo hano wahagenewe. Kiguteye sa. Ndarushye. Umva, ndakuzirika hano. Ariko reka mbanze ndye. Reka mbanze ndya avoka sha, nawe uri kurya. Sha, nuva hano udahaza, ndamenya ko ugira ubusambo. Ah, ugenda utore izawe dore zaguye kwa cya giti cyo kwa Adera. Akira sha nawe. Sha, ubusambo ugira noneho niwikura hano. Sha. Ah. Ah. Sha, reka nze twiganirire. Izi hene nazo zigeze ahantu hari ubwatsi. Uyu munsi natoye avoka yari iryoshye. Nyaso si wanyimye. Ah, nawe wariye amateke n'ibishyimbo wenyine. Yageze ndetse. Ah. Sha, iriya hene yawe igira ubusamba nk'ubwawe. Ninjye nayo situwariye avoka ke mundi nindi. Ariko wa mukobwa we, amateke n'ibishyimbo byaraye ntabwo ari wowe ubizindukiyeho bityo. Ahubwo izo ndi uri kwitora. Sha, ndazimerera nabi. Izo ndi uri kwitora iyo yo wagira ngo ni ikimasa. Amaye se vuba. Ah sha, umva hari indi nari mfite ariko nta girasi. Akirayo ngweho gatoya. Ariko sha. Umva. Kubigera biryoshye. Sha. Mwa muzanza kuragira buri munsi. Umva. Hariya niho honyine nzajya gutora avoka. Hariya hari igiti. Hari igiti kiryoshye. Umva. Nzaza ndya mu gitondo. Nongeye hano nga mu gitondo cya kare. Ah, ubwo makubwiye se. Ubwo makubwiye ubwo wese wagira hawe. Nimpa gusanga nzahagutsinda. Nzabireba. Sha. Ngava kuryoshye. Mbasubirayo mwana uje gupfa. Sha irashize sha. Ariko sha yariryoshye. Ejo ntabwo nagiseka. Sha. Iby'isimeri yibereye mu ijuru. Mushiki wanjye, ibyo byiyibagize. Ahubwo reka nkwereke umukino twikinira. Uwuhe mukino? Dukine gushyushyanya. Ehe, ahubwo. Urabanza. Oyashyiraho gutya. Ah. Bwambara passport. Ah, kera ndakoze wigeze agasambo ubu n'ubu ugiye kunywa. Bwambara passport. Ese ujya ukubita buhoro. Ah, waswasasha. Atega nawe. Umva numbabazi. Ah, ndaje nkwere. Oh. Tega. Abuba ave n'ukuri abuba wanjye. Iyo utamujyana se ngo urebe. Reka ye kugenda mugenda nyuze. Amahoro. Chere, kweli kumwinginze wambabariye kuri ari mushiki wanjye. Wande umva nkubwira njye ntabwo ibyo nkeneye kongera kubyumva mu matwi yanjye. Ibyo bya mushiki wawe njye nabihaza no kongera kubyumva. Chere nyumva uriya ni mushiki wanjye. Uraza kureba nimusanga mu rugo reka ntashye. None nze kumusanga mu rugo uze kureba icyo ngukorera. Ntabwo nkimukeneye. None si ubwo koko uragiye Chere? Ah, ya. Ariko abu uraho ngaho murahonahona amavoka nk'inuza nk'ipusi, uzi ibibazo nifite. Ah, ndabizi urashonje. Umva, n'avoka yawe nagusabye, manuka tuvugane. Ugeze umwaku, dore ntabwo ihiye. Umva, n'amavoka yawe cyane, manuka. Reka nze, ndaje. Ibibazo byawe se? Aho dore dorera. Namanuka cyangwa nze? Ah, sha, maze kuba inkoroko. Ngaho mbwira sha, mbwira sha, mushiki wanjye. Akabu, njye nawe dupfana iki? Mushiki wanjye! Ndeka kugifata uko wiboneye. Byagenze bite? Urashonje? Umva, ntabwo nshonje, ndeka. Umva, dore ni mbisi, ntabwo ureba ni mbisi. Ntabwo ahubwo kana turayita gusabye. Ntabwo ihiye. Ni amavoka yawe Ntabwo nagusabye. ihiye. Ni amavoka yawe nagusabye, sibyo? Ubu tuvugane ibyo twakoreye ikintu twagiye kwiga, uzi ko bamwita Ngo umva, ndakwiyamye wa mukobwa we, ndakwiyamye wa mukobwa we. Narabikubwiraga. Ndakwiyamye, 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 umva, utazanongera no kubitinyuka. Kwanza reka nkubwire wibiri banga, ejo ndajya i Kigali, hari umuntu ugiye kunjyana i Kigali. Bye. Nyine turajyana. Ba Kigali, Kigali ni nini, nanjye ntabwo nzanjyanye. Bye rero, bye, ntituzongera kubonana. Ni akazi kawe, pfa kuba nzagusangayo. Nutemera ko tujyana, nzagusangayo. Ariko ubwo ibintu uvuga wowe urabizi? Uzi ko uri mushiki wanjye? None se kuki wamenye nyine? None se ntabwo uzi ko ari amahano? None se kuki wowe watamenye ko ari amahano ukabikora? Bye, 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 ntuzongera no kumbona. Nyine uragiye, ngaho genda, nanjye nzaza, iriya hene ndayigurisha. Arampamagara iki? Niko Derifi, buriya koko kwe ibintu uri kunkorera ni ibiki? Urashaka kunsenyera koko kwe? Kugusenyera mu gihe utarabona amafaranga nakwatse, nzarusenya, urumva? Cyangwa ibyo nyine bishyire ku mugaragaro, turumvikana? Umenye yuko ndamutse mbivuze wabura akazi, umuryango wakwanga, isi ikakubona. Shaka amafaranga mu gihe utarabona rero, nta kintu twavugaga. Ese urabona amafaranga? Ubundi miliyoni 5 kuzivuga mu magambo, ubundi wari wabona n'ahantu ziri? None se reka nkubaze, ibyo bimbayeho, wowe nyungu wakuramo ni? Inyungu nabona ni ngiyizi, sibyo? Rero niba ushaka umuteza abantu, umereza amafaranga nakwatse rwose. Umva, urabona, umva, ndagenda niruka. Nawe ubwo uri bumbone, urabona ivumbi ryonyine. None se ubwo ayo mafaranga nintayabona bizagenda bite? Yashake si ukora se? Ubu iyo uba ubika igihe maze iwawe ubika, ntabwo amafaranga aba agiye kuzuza kama nkigendera ukamuha nkaguha amahoro. Ayindi jambo nshobora kukongeraho guta umwanya wanjye w'ubusa. Gusa ubwo koko uragiye nyine. Anyereka nk'iriya nyana y'imwe ngo ni rasita, yaje ikambeshya ngo i Kigali batora ibiceri, nkagurisha ihene ya mukecuru, nkaza kwangarira muri Kigali. Wayinyereka nkayishwanya gusa, wayinyereka. Bidasanzwe mu buryo bwikurikiranya, ariko nayo bitaga byanga uruhande bidasanzwe, mu gihe Klay Thompson ku ruhande rw'ikipe ya Golden State Warriors yatsinze amanota 28. Sha, salama sha. Nta mahoro. Ndakumva gatatu. None se usigaye uragira ihene mani, wabaye se ihene? Wambaye ibibote. Ndagira ihene ya mukecuru. Ihene ni ya mukecuru? Yego. Ya sha mwana, iyi ihene ya mukecuru rero ugomba kuyigurisha tukijya mu mujyi. Umuntu ari uzi ubwenge koko. No mu ishuri bari uzi wawe wari uzi ubwenge byataye. Ibi ni ibiki se wambaye? Ibi ni ibirinete n'ibifi bazita fime. Turebe. Aha, yagaza amadorari menshi, ifata neza utayimena. Irebe neza dore bana. Ibi nizo zabo abanyamujyi Babyambara gutya? Gutyo we, oya, gutya. Niko abanyamujyi bambara gutya. Izo ni fime nziza cyane. Sha bene byawe nawe utabimenyereye. Reka niyabarire fime sha wewe. None se ako none ira niyo ni uragize. Iyi ni ihene ya mukecuru. Wowe ubwo ushatse wagurisha ihene tukaza kugera mu mujyi kubona amafaranga nawe. Ihene ya mukecuru karimuzanira ifumbire. Yigurishe tuzahita tugira gute? Yimugurishe wowe uzahita umugurira free zone mani yanka y'inzungu. Nabigeraho se? Oh cyane, ni ibintu byoroshye cyane. Ni uguhita nkujyana ku kazi, akazi karahari, ni uguhita gushyira mu kazi kose. Genda ufate ihene. None wowe njyewe ugiye kukaraga cyose kagara hepfo. Duhure uvuye kuyigurisha ufite amafaranga y'itike duhita tugenda i Kigali. Ku isoko basizeyo? Basizeyo, dore iri soko ryaremye nta kibazo. Ayigurishije nanjye nkajya gutora. Tuzahita uzabona amafaranga menshi arahari. Ala? Muzehe uracyari muri ghetto se? Nyihanganira natinzemo gake ariko ndimo ndaza. Ubu ndi mu nzira nza. Hawundi. Ni kwa mucuti wanjye. Urabona se hari icyo aba? Televiziyo. Hawundi iyo adahari igihe ufite urufunguzo. Karibu rero nta kibazo, nta n'icyo wabona. Rero nagira ngo mu gihe atazajya bahari tuzajya tuzana hano. Ntawumva se ahubwo akajambo keza. Erega nsigaye nkuyumva gusa. Ngo nsigaye nkiyumva. Sibyo nanjye nuko nukuri. Ariko utazongera kuvuga ngo muzehe muzehe. Kugira nzajye nkwita nde? Mujene. Nzamvuga ngo mujene. Iyo mva nawe. Nese urumva nshaka kwita irindi zina rero umugabo wanjye yazakeka ibindi. Amugani w'ibyo uvuga ibyo ushaka byose, icyo nzi ni uko wambwiye akajambo keza gusigaye nkiyumvamo. Yarampamagaye. Ala? Oui. Ndaje. Uwo ni nde uguhamagaye? Ndaje. Ninde se? Reka njye kumureba n'umuhungu wanjye. Umuhungu wanjye? Arampamagaye, reka ngende ndaje. Genda ufungure uzijugunye munsi y'urugi. Sawa ndaje. Ariko se ntutinde. Ariko kari usiko nzi kuri mu mbeshya. Wapi ndagarutse. Hano kuri uraje. Rega nakubwiye ko ndi kukwiyumvamo. Ntago nari kwanga kuza. Nawe ubundi. Oh Imana ikora ibyayo ntariwe. Hano kure. Pu. Kirase. Uranyiyumvamo cyane. Oh. Reka ngufashe ahubwo. Uzi ko ntangiye kwiyumvamo ubusore. Reka nibyo. Ibyo bya mushiki wawe njye nabihaza no kongera kubyumva. Chérie, nyumva, uriya ni mushiki wanjye. Uraza kureba nimusanga mu rugo, reka ntashye none nze kumusanga mu rugo uze kureba icyo ngukorera. Ibyo byiyibagize, ahubwo reka nkwereke umukino twikinira. Uwuhe mukino? Dukine gushyushyanya. Ehe, ahubwo urabanza. Ariko utazongera kuvuga ngo muzehe muzehe. Kugira ngo nzajye nkwita nde? Mushene. Ya sha mwana, iyi hene rero mukecuru rero ugomba kuyigurisha tukijya mu mujyi. Ubu rero nzi ubwenge koko, no mu ishuri bari uzi wari uzi ubwenge byataye. Ubu iyo ubika igihe mazi iwawe ubika ntabwo uri amafaranga bagiye kuzuza. Kama nkigendera ukamenya ngo amahoro. Ayindi jambo nshobora kukugezaho guta umwanya wanjye w'ubusa. Umva, ndakwiyamya wa mukobwa we, ndakwiyamya wa mukobwa we, ndakwiyamye, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Ese muze yawe, ibi ni ibiki kuko wankoreye? Ikisikari. Reba umugabo wanjye inshuro yampamagaye yambuze, kuko watumye ndarahakuka. Wambareho amakosa ariko ukuri da. Ni ukuri ari kuba wambwiye ngo atabuze ubu umugabo wanjye koko ubu ntiyambuze. Oya, nyuma y'urukundo nigeze kukwibutsa ariko ntabwo uri butahe. Reka da utindarara. Ntabwo nabifashe rero, ariko ibyo ntubitindaho cyane. Nta n'undi munsi nzongera kubona. Oya, wamwikiye rwose. Oya, ese hari ibibi ahubwo akantu keza naguteguriye rwose, akira neza we, akira rwose. Nabonekeye umureti. Tabiraho wumva ukuntu rwose. Habonetse ejo byanyoheye. Ese usanzwe uzi guteka burya gutya? Guteka se? Niyo ntabimenya ngiye gutekera Kariza nabyiga. Cyakoze nkubwire muze. Ndashaka ko rero nyuma yo kurya uyu mureti mwereka ahantu dutemberera gato. Njye nawe? Gira. Mu majoro yose nanjye nigeze ngira, iri joro nanjye rya mbere ryiza. Wumva se ahubwo rya shaha ry'agakareti. Mbega wewe, ngo ni umureti uryoshye, unryoheye nk'uko naryohewe n'iri joro. Kameze neza. Karimo isukari y'urukundo, karimo umunyu w'urukundo. Kararyoshye. Nikamara kurya rero mwaka ahantu dutemberera. Ariko mana, ubu koko kwera ibi ni ibiki biri kumbaho muri iyi minsi? Kuko umugore ntago yaraye mu rugo, sinzi aho yaraye, namuhamagaye fone ntayifata. Mushiki wanjye nateye inda twabyaranye, reka reka reka, amereye nabi. Mana, ibibazo mfite noneho ndumva isi nyikaragiyeho. Mana, kuko ibi ni ibiki biri kumbaho koko? Use koko ni ibi bihano koko Mana uri kungenera kweri? Karibu. Ese ubwo urimo uranyabiriza iki kweli? Ariko nk'igihe mba naguhigiye rwose. Reba urambaraye hano. Reba igihe wahereye unyabiza, ntabwo uzi ibibazo umuntu yifitiye. Ibihe se? Ariko nzi ko ufite akajumba ngo noza kakavuga ngo nirire. Nari kuba mfite akavuka nkaba ndambaraye hano umeze nk'umupfu wapfanye agahinda. N'ibigori ntabwo birera. None se ubwo dukoze iki? Inzara iranyishe, ariko bya bindi byo Abo wivuga iby'inzara, noneho njye si uzi ko nijoro nataraye nariye. Ahubwo umva, igira hino nkubwire. Ahubwo mbwira. Umva, ntubizi hariya hirya muri ya migozi yo kwa Dede? Mu bijumba. Hariya mu bijumba. Umva, aho kugira ngo ngewe nzicwe n'inzara, ahubwo nzicwe n'inkoni. Ngewe aho kugira ngo inzara izanyice, bazanyicisha inkoni. Ntabwo njye ntabwo ndimo. Oya. None urabona twabigenza Ntacyo. gute? Ugenda wiba, ariko njye nasigara nkucunge, numva mugihe njye umenye ko baje. Nabwo nta kibazo. Kwiba njye ntabwo Umva, nareka. tugiye kugenda, wowe uhagarare uncungire, niwumva hari umuntu uje uhita uvuza induru, nanjye ndabicukura vuba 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 nk'ifuku ahasigaye. Basi igenda ujye kubicukura, njye ndasigara ncunze, nimvuza induru umenye uko baje. Tugenda ahubwo wowe uranyishe ariko. Abuba we, Abuba, Abuba we, baradufashe! Sha, Kubera ko umva. ubizanye. Sha, noneho turabemeje. Bakubonye ukuntu nzi kuguruka. Tonde. Micyo ariko. Cyane icyo ngicyo, kandi ujya urya ibyo uhawe. Urashaka kurya inka nka nyirayo? Nta kibazo. Sha. Ntabwo wari upfuye se iyo nakwigisha? Bakubonye ukuntu nzi kuguruka. Umva, cyakora uranyemeje, nari nzi ko udashobora kwirukanka. Nta byakomeye, umuntu yaguruka. Ni ibiki? Sha, turabemeje kabisa. Numara kurya uhite unywa amazi nyine, inda ihite yeguka. We byarakomeye. Mwiriwe. Komere. Siga wowe. Ntabwo ushobora. Ugenda nk'imbata wowe, urabona washobora kunsiga? Ko ngusize se mu kwirukanka? Ah, Yewe, ko wari ufite imitwaro mingana gutya. Ase umugabo we. Soya yayumishirije mu murima. Wayiraramo kabiri, ubwa gatatu yayisarura. Dore da. N'igihe nahereye nguhamagara. Narindi kureba ko batazatwiba kiriya gitoki, ntabwo bizi ko tujya turangara bakatwiba ibitoki. Yego. Nta kindi twari turi gukora n'ibyo ngibyo. Ariko sha, ayo mata mu uvugisha njye ndumva asa n'arimo ikintu. We na mushiki wawe ubu nta kintu mwicaranye aho? Oya. Si ubundi muba muganira iki? Ahubwo njye ndashonje. Ubu njye noneho hari icyo nashyize mu gifu. Ariko si ubundi ndabayobewe. Abana nibyariye. Papa, nuko nari ndimo ncunga kiriya gitoki. Mwe muretse mwavuga ngo iki? Mwe muretse. Hasi papa, umuntu arajya yishakira boro uhita uyifata. Abashenye ndahewe. Umuntu ureba Nawe aba ni iki ngiki? Ndakuyamye nawe. Reba umuntu. Papa wambaye Wumva ahubwo. Papa wambaye kamwe. Wumva. Umuntu aba yihigiye boro yanamuruhije. Abuba, aho mwakuye ibi muze gusubirayo. Ako. Ese ndebera kweri. Musubireyo. Umuntu arajya yishakira boro. Abu nanjye miki. Nizere ko umpamagara ari amafaranga, kuko ntabwo naba nje kwicara ahangaha nta mafaranga atari yanzana. Ese kweri wagiye unatuza? Ubu kweri uherukaga kubona amazi nk'aya ngaya kweri sibwo bwa mbere ugeze hano? Ubu usanga ari ku Gisenyi nzanye, ni heho nzanye? Njye nshaka amafaranga, urumva? Tuza. Umenye yuko ubu ngubu umwana wanjye abayeho nabi, siniruka no kumwohereza amafaranga yo kunywa n'igikoma. Aho wagiye umenya kuri mushiki wanjye. Mushiki wanjye twasangiye akabisi n'agahiye kweri. Umva rero, ubu nabaye umunyakigali, ni mushiki wawe se, ubu nabaye umunyakigali. Cyangwa uhitemo muzane i Kigali umurere, nubyemera ndamuzana. Mu gihe rero utari kumbwira nta kindi kintu nshaka kumva. 5 miliyoni ubwo ubundi urabona nazikura he? Ahubwo wowe reka nkubwire, reka njye nguhereza makeya, nguhereze nk'50,000 buri kwezi, ahasigaye agufashe gutunga umwana. Reka reka reka, njye ndashaka amafaranga afunze, nakwatse afunze. Uko nayakwatse niko nyakeneye. Mu gihe utayakeneye rero nzamukuzanira kuri uriya mugore wawe, kandi nta muntu uzankura ku mwana. Kweri nzakugenza. Ndabara kandi. Nzakugenze ni kuki wifuza ko wanteza abantu? Ariko ubwo urabizi ko biriya biba ari igisebo. Ni igisebo, ariko kweri. Ubaze kuba icyaro cyose kitazi uwo nabyaranye nawe. Urahamagaye ngira ngo wicaye hano uri kurya n'akaburushete ngo urame, cyangwa uri kunywa n'agafanta, ahubwo uje kunyicaza hano muri ibi byatsi hasi hari. Ko wagiye umenya kuri mushiki wanjye ko twasangiye akabisi n'agahiye. Ubu rero ubu ngubu nsigaye nzi ubwenge, nanjye nabaye wa mugani, nabaye umunyakigali, ntabwo rero nyiri umunyacyaro. Rero ubyibagirwe, turumvikana. Uriya si Abuba na Delphine kariza irangana, ariko to uriya si Abuba na Delphine. Uzi ko ari ibi buriya bari gukora Wababonye? kiriya. Dore witinza, genza. Reka nze, reka nze nkwereke. Dore. Urumva neza, ntabwo ushaka umva nkubwire, witonde witonde. Ntabwo ndi umugore wawe ubeshye, ntabwo ndi nk'umugore wawe ufashe mu madamu. Ubundi ubu ntabwo uri indaya, ntabwo uri indaya yaje kuntwara. Umva, indaya imenya undi madamu, uranyumva neza? Ubyumva? Indaya imenya undi. Ubundi bite byawe we? Ni Bite byiza. byawe ko mbona Bitoragure. ko mbona urugo rwanjye warwinjiriye cyane? Ahubwo Warwinjiriye si cyane, ubundi wabuze wowe, iki? musaza wanjye. Bite musaza wawe, iki ibyanyu biraje kujya ahagaragara. Ibyanyu ndashaka ko bijya ahagaragara. Si wese bamwibajije, ntabwo ari Murakora iki hano muri ibi bisambu, murakora iki mo hano? Ahubwo wowe mwibajije Musaza ibyo wawe mukumbaza. mwitsimbana mu bisambu mushaka iki, mukora iki? Niko muba mwabuze ahandi mujya kurayira mukaza guteka imitwe ngo Ahubwo se mushikiwe. wowe uvuye hera? Ubundi ko ntakuzi, ubundi ibyo ngiye nshaka no kubimenya, ubundi nta n'ikintu wowe mvugana nawe. Mwese ubundi wakabimenya. Banza umva. Ubundi se wakabimenya, Funga umunwa, nawe ufunze. nta mwanya. Nawe ufunze, umwana gato n'umugabo umva, Uhekera genda muri iyi gake, ntuza, genda gake. usunike. Witonde, genda gake. Urumva neza, ubu telefone rwa natwe. Ebasha, yeee, ibavombe Reka nze nkwereke. Reka nze nkwereke ibyaho nabereye. Umva, ngiye kukubita. Ngaho igaragaze. Igaragaze. Ntabwo nakwiruka kuganira nawe. Igaragaze se nyine, igaragaze. Meretse ibyanjye. Meretse Kora nyine genda. Meretse ibyanjye se nyine. Olivier, umeze gute? Mwiriwe, mwiriwe. Urakomeye? Komere. Sivye, uranyibuka se? Reka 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 da. Urege ni wa muhungu wa Karemera hahandi wakunda kuza kunywa akayoga akagwa, dore hahandi kuri ka gakiyosike muri ya karitsiye yo ku cyaro. Kwa Karemera. Kwa Karemera hahandi. Uranyibuka Karemera sha. Ko abasitari dore tuba twarabonye amafaranga. Dore nawe itora ry'agakebo kahise nifite, dore naka. Ntabwo buri ushatse watanga kujya kugura n'akabyiruka inyuma. Reka ndebe neza. Reba urahita umenya rwose. Iyi ni iyawe? Ni akanjye rwose, dore twarakanyase, nta kibazo. Ngwino twigire mu Umuhungu wa Karemera. Wa Karemera, dore hahandi wakundaga kuza kunywa akabyeri. Arya wanywa akabyeri n'urwagwa Oh, rwagwa sha, n'ibigage. Rwa rwagwa ni rwa rwagwa, ariko nta ribi. Genda kubonye ndakumenya rero, dore sinzi ukuntu nkubonye, uranyibutse ariko. Cyakora ngize amahirwe uwo mpuye n'umuhungu wa Karemera. Dore rwose ni njyewe, nta ribi. Ntacyo ntibaye rwose. Ntacyo ubaye ko nagafashe, nzi ko mfite amafaranga ndakugurira akabyeri winyweye, ushaka uze ndagucumbikira, nta kibazo, inzu zirahari, ntari. Ndakangurire. Rero tugende nkugurire akabyeri, wiro kabisa, nta ribi, twebwe nta kibazo. Zo kwa Karemera. Kwa Karemera. Isheni irandiye kubera umugore nishakiye koko, ansimbuza ingegera y'umugabo y'amabere y'ikida y'igituza. Ese ubundi bari we ari we n'uriya mugabo wamutwaye, umugabo n'indi, umugore n'indi? Ariko sha ntacyo, isheni ndayicitse, ndayicitse. Hano ndayirangishe, nakunda ariko nta kwisaha nimbageraho umwe muri bazapfa. Natize nakoze ntagize amahirwe kibandani wawe, yaba umugore wa cya kigabo ndaba kunyagura sha. Reka ngende, ndazamuka nkirya, njya kureba aho numvise bambwiye yimukiye. Aha ni hahandi habo turicana pe. Reka nkwereke impande. Ubu sinkubonye, ubu sinkubonye, ubu sinkubonye. Warashaka ngera. Nako sha, ubundi wari uzingo we. Mwumva? Umugore wanjye namufashe umujyanye mu kabari, amusanye nze murankubita, muranamfungisha. Ubu rero turabonana imana imana. Muri gereza nakubise Ndashaka umuntu ingumi. ndeba hano. Umujyana sinashika. Ubu ngubu ari mu bitaro hakurya hariya. Ntunyine. Nawe rero ni ibibazo nawe. Mwumva? Nkwereke. Ndakutimbura, ndakutimbura. Na. Teka top. Sa, cumi. Imana imana. Banza ujye ugira ngo kano gatuza ni umurimbo wa nyana y'imbwa. Ngwino sha, nyegera. Ndakutimbura. Wanyegera. Ambara nambara sha, ambara nambara. Ndakutimbura. Ku mugore wanjye. Ariko ujya umbona. Ujya witegereza neza kano gatuza. Neza, utumwarira umugore. Mama wanjye ndakwica. Mama wanjye ndakuvuna. Uri wakubitwa rwose, uri wakubitwa nyana y'imbwa. Manuka ngwino. Wantanga. Wantanga. Uramwe, uramwe. Hagarara. Hagarara sha. Hagarara. Washaka to, nzakwivuna ninari nanjye kukwiraga wa nyana y'imbwa. Nzakuvuna. Sha buretse, buretse, buretse. Nzambora nzakwiraga. Sha buretse, nzajya nzakuvuna ninari nanjye kukwiraga dizinefu wa nyana y'imbwa. Ntabwo ukinisha n'umuntu. Ngegera. Imana izamfasha iyindinde. None yanyicayeho, yanyica neza neza, none n'ibiro gifite. Ego urushako we. Aya ni amahano koko. Imana imfashe kigende kitanyishe. Muko, muko, wanzamuye. Ubaye iki se ko mbona wagira ngo Mbona n'ukuntu nzamure. Wazamuye igisupusupu nanjye nzamura. Sha, urantangaje icyo bikora. Ubu bigenze bite se ubaye iki ko mbona wagira ngo ukubiswe n'amashanyarazi? Mfite ibibazo biteye ubwoba. Nshaka umugore. Umugore nyandarike. Nisanga bamusokanye mu tubari. Noneho banakubite. Umugore wawe wishakiye? Wanjye nishakiye rwose. Urabeshya. Muwahora niki? Ubwo noneho rero ndazamutse nivire muri gereza nyine, mbere n'ikigabo nabasanganye mu kabari bajya kumfunga, barankubita, ariko turahuye, gishaka kujya kunkubita, ndirukanka, ndirukanka, ndagicika, mpita nihisha ahangaha nyine unsanze. Njye ndumva ari nka comedy urimo nkinira rwose ibi. Ahubwo Byateye. mbabarira ngusaba ikintu kimwe, nzamura. Wazamuye igisupusupu, nanjye mbabarira unzamura. Cyakora wigira ikibazo, mfite ifamu yanjye hariya mu cyaro. Ifamu? Wakujyanayo ukiberayo, hari ikibazo wagira noneho ukaba umuhunze. Ifamu? Ufite ifamu? Tugende rwose. Ni inka se, ni ingurube? Umva. Ni inkoko, ni ihene, ni ifamu y'iki? Wigira ikibazo, tugende, mfite ifamu y'inka n'ihene. Wowe icyo uzumva kikunogeye, kuko nubwo utangaje ariko uteye n'agahinda. Tuvuze induru, nanjye ndabicukura vuba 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 nk'ifuku ahasigaye. Basi igenda ujye kubicukura, ngenda sigara ncunze, nimvuze induru umenye uko baje. Abuba we, Abuba, Abuba we, baradufashe! Barada n'igihe nahereye nguhamagara. Urahamagaye ngira ngo cyane hano uri kurya n'akaburushete ngo urame, cyangwa uri kunywa n'agafanta, ahubwo uje kunyicaza hano muri ibi byatsi hasi hari. Igaragaze se nyine, igaragaze. Mereza ibyanjye, mereza ibyanjye nyine, mereza ibyanjye se nyine. Iyi ni iyawe, ni akanjye rwose, dore twarakanyase, nta kibazo. Rero twigire mu Umuhungu wa Karemera. Wa Karemera, dore hahandi wakundaga kuza kunywa akabyeri. Ubu sinkubonye, ubu sinkubonye, ubu sinkubonye, washobora ongera. Ariko sha, ubundi wari uzingo we. Umwumva. Umva madamu, wari uzi ko nzajya kukubona? Ariko ye, ndavuze ngo mereza inkweto zanjye kandi twumvikane. Uraseka se, useka ibiki? Ndashaka ibyanjye. Kanze nziguye. Karaje uzime. Ubwo rero uzi kuri buncike. Ubundi ko twagomeje kugenda ukambwira ngo nkuzamure, ubundi bakwita? Nkuku nyihorera, nitwa Gatope, ariko umugore yaranzengereje originale, habe nkutwe n'abagabo we yinjiza mu rugo rwanjye. Ubuze agahinda mfite, ubuze agahinda mfite, sha muku, ubuze agahinda mfite. Ariko nakina comedy, ariko wallahi niwe muntu twahuye nawe uranshimisha cyane, wansekeje cyane. Reka sha, ora n'ikimana. Ase reka nkubaze, ubundi ko mbona hinda yawe sha, uberuka kurya? Oya ndeka mukundeka, mvuye isheni ubu tuvugana, umugabo wamusambanyaga turahuye ashaka kunyica, nihisha hariya unkuye. Mbabarira rero basi, inzara yo irinda kunyica. Nkunda umugabo nta kintu ampaye. Wankunze se? Mfitemo hano kagore rose, reka nkaguhereze, wenda uretse gushanyirire, dore ndabona ufite ubwe aka kagore rose sha, karagutera imbaraga ndabona. Muku sha, gore rose bambwiye ko intungamubiri zose zibamo. Karye, karye ugatamire hano wumve. Nuko nanjye kugira imbaraga, nanjye kumva nkomeye kubera gorilose. Nese nako nawe bize gute muku? Oya, ese oya muku, ihangane basi. Ave umva, byihorere sha mwana, byihorere. Arya ngo ni gatopo, byihorere. Uzi ibintu byambayeho? Oya. Umugore atinyuka kubona ukuntu ndi umuntu w'umugabo. Nuko pe unabyibushye. Ungana gutya, wowe yegeze umugore atinyuka akagukubita urushyi nk'uru nguru. Se buriya gato ubona hari icyo mba ntagukorera? Ubu uzampemba iki koko? Uzakigura? Mabuja, ntacyo udakoze, ariko uvuze gutyo uranyibutsa n'ihene ntari kuzagura. Nyana y'imbwa ngo ni rasita yaraje inteko umutwe mu Kigali batora ibikeri. Ihene ya mukecuru ndayigurisha, nza kwangarira muri Kigali, ariko nta kibazo nagwa n'ingurube. Nefu nefu, yego oya sha, oya ntayo wacu wapfa, ntabwo twe tworora ingurube. Naryo ni itungo. Oya, ayo matungo wacu ntabwo tuyakeneye rwose. Ariko ntabwo wabura ikindi wangororera kuko sinzi akantu wancumiye hano hantu mwana, cyangwa akantu k'urukundo wanshimira. Mabuja, mabuja koko, mabuja, mabuja, oya. Oya koko, mu bintu ahubwo byose tugende. Ese ubwo icyo mu bintu byose bari kuzanyitura kukubwira, icyo nicyo kintu kikunaniye kuko Buriya tuzagishaka. Kuko ware wagiye kuba umwana kuko oya mbabaje, ariko ntabwo babishimiye. Muko umugore nyina kuko dore nguriye. Uyu nguyu? Ni uyu nguyu pe. Umugore wawe uriya? Chérie, bite? Ufite umugore mwiza kabisa. Ntimwapfungishije ubu simvuye isheni. Ese gato wafunguwe ryari karwo? Naje nyine muko ahita nkorananishe wa mugabo ashaka kunyica, yanyirukankanye birenze. Abagabo bafite ibibere binini bingana gutya, amatenka y'abagore, urumva urabansimbuza ndafunguwe rwose. Bimeze gute muko? Se nguyu chérie, uracyankunda? Ngaho mwoberera niba ukinkunda, nta kibazo. Ariko uri wa muhungu wa mugabo w'amabere manini angana gutya n'amatayi. Oya, kirasira ikivuga yaragiye kera, ntabwo byari agacupa. Oya, byari agacupa biriya, ntabwo nabyo. Nabona rero mubanye neza. Ahubwo ngewe reka ngucike, ahubwo iyi ni aderesi yanjye iriho nimero zanjye. Wowe nugira ikibazo uzampamagare, jyana n'umugore, ubwo nta kibazo tuzabona. Ariko uzanzamura. Mva wizi sinabikora. Muko sawa. Uzadusure. Yego. Uretse gatoya uyu muhungu se. Umva utanyivuguzamo umugore wari uzi ko ncitse, ariko yewe wari uncitse se? Umva, ntabwo ukuntu uca inzira z'i Kigali. Ntabwo ushaka gupfa wowe. Indese upfa. Ntabwo ushaka Ahubwo gupfa. wowe saba Imana imbabazi. Ntabwo ushaka gupfa. Saba Imana imbabazi. Ntabwo uri bupfe wowe buriya. Indese upfa. Ntabwo upfa. Inde upfa. Ntabwo ushaka gupfa. Inde upfa se? Koko se muze, buriya ntabwo Delphine umwishe koko? Delphine kari, njye nabikubwiye kera, njye nakwica benshi kubera wowe ngo ukunda. We itsi. Papa kweri, ni ibiki biri kumbaho? Papa, ni ibiki kweri biri kumbaho? Ariko se byagenze bite ubu? Papa kweri, uzi umugore wanjye noneho ibintu biri kumbaho? Papa, umva ndakubwiza ukuri, papa uri papa wanjye amaze iminsi 2 yose atarara mu rugo. Noneho ibintu ejo yankoreye papa, papa uzi urushyi yankubise papa? Ibyo bintu kweri byigeze bikubaho kuri mama? Yankubise urushyi mu matama mara nk'isaha ndi kurwumvira papa. Si wowe utamurongora se? Papa, ntabwo ari ibyo. Ahubwo azanakwica. Papa, ni ibiki kweri? Ariko wihangane, niba ari iminsi 2 ataza, ubwo uwa gatatu arizana. Icyo ngusabye, enda ca, jya mu rugo. Papa. Jya mu rugo, jya mu rugo. Excuse me. Bose twakwicarana? Nta kibazo, nicara kabisa, nta kibazo rwose. Salamu, sister. Uretse gusa niba uri kunywa inzoga nk'uriya urazashize mu Rwanda koko, kuko niba wirukanka cyane. Uretse wowe nawe akantu winywere, dore ntabwo uyinywe witoza, ariko dore nta mpamvu yo kwirukanka. Rero chéri wanjye, dore tuba twasohokanye aha ngaha, nta kibazo byatubara gusuhuza, ariko urari ubuzima bwacu. Yego rwose. Delphine! Delphine! Delphine ubu Delphine! Delphine! Ni Kariza! Hasi ubu kubera aka kanya urananiwe kweri? Ntabyihorere, inzara iranyishe, nta mbaraga nyifite. Wakihangane kweri tukarangiza kubagara aha hantu, kubona ikigunda cyabaye cyinshi cyane. Ubu urabona wowe ari wowe wenyine ushonje kweri? Ihangane, hano hantu tuhabagare tuharangize. Ahubwo sabu kano gatoki ntabwo tugaca tujye kugateka. Wakihanganye, iki gitoki urabona kitakimara nk'amezi 2 kweri? Ubu se ubugitonoye urabona utasangamo ari ibishishwa gusa gusa. Mbe nimereye nabi rero. Ihangane tubagare aha hantu tuharangize. Nde mbabara, nta mbaraga nifite. Ubu urabona kweri inzoka nyamara zizadutera mu rugo, usange noneho nibyo bibazo bindi birenze n'iyo nzara uri kuvuga. Ubikora nyine, njyewe nanjye nzagukoresha. Basi nabonye ibyonjye. Ihangane tuharangize aha ngaha. Ihangane ariko dore rwose nawe urabona ko ubu aha hantu kweri uragira ngo inzoka zizadutere mu rugo. Cyambabarira. Sha muri mu biki? Turimo turabagara iki kigunda kugira ngo inzoka zitazadutera, none se ntabwo ubona ukuntu haraye? Noneho Ariko ndabona Delphine we inzara iramwishe. Oya. Uretse ko nanjye ntinyoroheye. Yewe noneho yageze mu misokoro. Inzara iranyishe. Rekera aho wa mukobwa we. Umutwe uri kumva. Amararandara. Ariko muzi n'ibindi. Ntacyo mumaze. Ahubwo nta kintu tumaze gute? Intanga mwavuyemo, iyo ngenda nibura nkazikubita ku kibambasi. Nase ko nta kazi dufite koko. Ntacyo mumaze. Kuba mfite ibyana bibiri by'ibisore bingana bitya, inzara ikaba igiye kunyica. Ase papa, nta kazi turabizi, ugira ngo dukore iki? Ubuse njyewe nuko niyanze. Maze papa, ugira ngo umuntu akore iki wowe? Wa mwarimu ugize Imana nk'ipfira. Umuntu ahantu hose se aba yashatse akazi, ahantu hose ko nta hantu umuntu aba yageze ngo ashake akazi bikanga, uba ugira ngo umuntu akore iki? Sigara mu byana. None se wowe waretse tukarangiza hano? Nyine bikore wowe, ufite umwanya wo kubikora. Ubu uragenda usize. Babarira di, bikore wowe ufite umwanya wo kubikora. Papa. Abuba. Papa. Ngwino ariko bu. Papa. None se bigenze bite? Niba papa. Papa. Nyamara Buriya bu. bigenze bite? Abu wabona ari inzara ni ukuri kw'Imana si uko koko tuzabigeraho. Ariko nta hantu uri kumva Sikari bakaranze. inzara kweli. Nta hantu uri kumva bu. Ntabwo uri kumva. Nta handi ni kwa mwarimu. Musabu wajya ukabasaba dukeya ku isahani ukazanira tukamuzehe. Ese ubwo wowe wundi agenda kweli umuntu w'umugabo unsaba ibi biryo? Iyaranje basi iyaranje. Basi nyine babwire baguhe duke cyane uzane duhe papa se kuko ameze nabi. Kandi umbabarire ubikore nk'umuntu. None se basi va ku zuba. Papa wavuye ku zuba ukajya hara mu gacucu. Va ku zuba sibyo? Padra Buba. Ese papa reba. Reba. Ibyo ni ibiki se sha bimeze nk'iminyorogoto? Papa ibi ngibi rero urumva? Ubu se biraribwa. Ibi ngibi ahe ni amakaroni ni hamwe kwa mwarimu bajye bari. Yewe ngeze kure. Abu waretse kwarura tukarira mu isafuriya. Oya reka twarurire na papa. Aba we ngeze kure. Nsigaye nekerwa iminyorogoto. Papa ntabwo ari iminyorogoto. Aya bayita amakaroni. Babiteka mu bakire. Bya bindi kwa mwarimu bajya barya. Ibi se bimara inzara sha. Ngeze kure. Papa ukuntu biryoha. Cha musigaye muteka iminyorogoto. Ibi ngibi ni Abu waretse kwarura tukarira mu isafuriya. Napfuye we. Ako se nijoro twarya iki? Biraduhaza shyira. Biranuka bite? Papa turya. Yewe. Ubu ntacyo ndi bube. Oya. Icyo mba mu byirengere. Biranuka bite? Nuko ubura uko ngira. Nawe sinakariye iminyorogoto. Papa. Uko biryoha. Abu. Uyu munsi tureba n'abakire. Kwa mwarimu barya neza. Nta mirire myiza. Uyu munsi tureba n'abakire. Ewe mugire aho papa biranzubye. Mugire ahubwo munshakira amazi. Ibyo bintu shwe shwe. Papa. Gukora kumfura. Munshakira amazi. Bari batetse menshi. Ni hahandi ndemeranya. Papa. Oya nta. Bene. Biranzubye. Amazi. Nawe ugira ubusambo. Amazi. Nawe ugira ubusambo buretse. Amazi yo kunywa mwabyana. Ariko mba. Nawe ugira ubusambo uragira ngo usange urimo. Cyangwa se biba mu isafuriya nyuze amazi. Namwe yakuri mukuru. Delfina. Bimeze gute wangu? Reba umwana, uyu ni mushiki wanjye. Turi kunywa akabyeri mu kanya. Ninde umuhe mu kiruhuko? None si uyu hamagara ambulance. Muhamagare ambulance. Ibi ni iki we? Ihangane. Mushiki wanjye kweri bari bamwishe. None se ubu yabaye iki basi? Ariko abantu b'iki gihe babaye abagome. Muze mutabare uyu muntu, dusanze umuntu bamuhemukiye hano ahantu mu gakaritsiye tunyuzemo. Musimbuke mutabare kabisa, dore ameze nabi cyane. Mufate imodoka vuba vuba. Ibi bintu ni ukuri Mana yanjye, ibi bintu ndabona ntazi. Ihangane, ihangane. Kariza. None se urwo wataze ntabwo urarutarura, nkaba mperuka gusoma ku rwagwa rwawe mba ndoga buyenye. Aha, ruraryoshye rurahari. Za papa yagiye ko nagaruka kumubona. Nanjye simbizi. Mama arahora ambwira ngo nakazaha kuko nigende njye kwirira. Njye njye gusangira ngo yagiye iwanyu. Ariko muzerebe igihe wahereye ubyuze kunywa inzoga mbora ukamijana ngurira indazi ry'umwana. Ariko uyu mugore maze wacana uburyo umukobwa ndakuyamye. Umwana ari indazi. Reka ngende njye kuri banki ndebe ko nabona amafaranga makeya. Ndi nakwatse. Kandi reka nkubwire wa mukobwa ntujye ushima. Niko chérie. Ya la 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 la, ibi ni ibiki? Ninde wakugize atya? Urusura mugore wa Boba. Kuki? Ibintu yankoreye. Njye nshaka kubimwishyura. Ni wakugize gutya? Kuki? Uwo mushenzi yabikukoze gute se? Ariko reka mubwire twumvikane. Nizere ko diri nari nakoherejeho yo kuzana amafaranga ngo bakugize gutya umutwe mbona babaruye. Amafaranga wayazanye. Kadupange amafaranga nahari kadupange. Nshaka mugore wa Boba urumva mumushimuta. Ndabiza Boba akunda uriya mugore we. Nimumara kumushimuta umugore akamara iminsi ingahe adataha. Nimushaka muzamubabaze amafaranga azaboneka. Ariko nk'ibyo nk'iyo wivugije gutyo ibyo uvuga uzi ibyo ari byo. Uri kubivugishwa n'amatama abiri nta soni. Uko ubizi se n'iki gihugu ibintu byo gushimuta uzi ko hari aho bikibazo ko umutekano utabukaza ahantu hose. Kira ukire ugenze uzana amafaranga ibyo byo gushimuta ntabwo mbirimo. Kubyumva. Aho se byemere. Yesu urabyizeye yuko ndabizi. Kira kigabo cyaduha amafaranga. Kirayafite. Kiba kiyanyima. Ahubwo we koreye izo diri ushimuta uriya mugore we numara kumushimuta. Reka amafaranga atizana. Sure. None ngere kankwereke. Ngiye gushaka umuntu tukorana iyo deal. Urumva? Igwana no kumucakira tukabanza tukamucakira munamubitiye. Tuzamukubite? Shaka muzamumenagura. Ntarebe rero hano ufitemo bingahe reka nze mbigusigire. Njye ndi umukire. Amafaranga turasarura sha. Musugira ngahe? Ese wayamaye yose. Nyego yose? Nisonige akira bitanu. Ntabwo bihagije. Arakoze bazi. None se hano baguciye angahe? Ntabwo ndamenya neza ntabwo ndajya kubarisha. Akira nawe yifashishe ku buryo yavutse ikibazo. Waza kumbwira ubwo ikindi kibazo uragira umbwire, sibyo? Ariko ubwo ngiye kujya mu iyo deal. Nibidacamo. Oya biracamo rwose pe. Nibidacamo nkashimuta umuntu ku busa nta mafaranga afite. Nzamugukurikiza. Urukuvunda neza? Gusa ushaka kunyanika. Ndanika ziki. Kira mabuja, mazi nari nyakuzanye. Urakoze Shanete yariye. Urakoze usubundi ngira ngo iyo gato ntibone tuba twisohokaniye. Ariko Gatopo yaboneye akazi, asigaye yarurije ibiciro. Ko niwe ntacyo, ngwino twe twikinira amakarita. Yicara aho ngaho, ariko ntabwo abanza ngucangire aho ubundi rwose. Gatopo we ntujya ubona amahane asigaye afite. Aya ntacyo, turaryohereza aha ngaha, naramubonye. Ndakurongoye mabuja. Oya oya. Ndakurongoye. Reba nawe. Oya, ndakurongoye. Oya, ntabwo. Nabumvise muramo aya tuto muramurongoye nasoni nawe ngura Twakinaga ariko. Twakinaga umwe w'amabere avuyeho n'umukozi asigaye akorera ibintu bitumvikana. Ni ukuri kumana nta kintu twakoze, si ubona ko twari turi kwikinira amakarita gato? Reba. Wowe sha. Gato wagerwa kugira kuzana amahane, urabona ko twari turi kwikinira amakarita, ariko ureba. Ese ni amakarita urayihana? Nta kibazo. Numvise bavuga ngo kurongora, nagira ngo ko arabikoze abaye nka umunyamabere n'amahona angana gutya n'amatari. Kuki urushinje? Oya, ntaco. We nawe wonyine nacyo ndakubaye, nta kibazo, ndihangana, ariko narigize ngo rwose yabikoze. Urumva cyumuramo ishati, ihangane kado, hangane, ntacyo bitwaye. Gake rata, gake, ihangane. Ihangane, ntacyo, ihangane kado, ihangane, ariko ntacyo bitwaye. Narigize ngo uneze neza ibyo uvuze urabikoze, ariko ihangane. Urumva chéri, erega barampabuye, warampabuye, urankanga original uriya mutipe w'amata n'amatayi. Urumva, ihangane, ntukire n'icupa nzajya kugurira. Ese ko nakwemeye ibintu byose, kuki nagura n'icupa gusa? Hamagara Gakeri aze, umutume kujya guhaha, akire. Gake, ngwino. Akira n'ubu buceri, munyureze amayinite sha sha mutara turunose ngaho mugende sha. Ugende uhahe, uteke ibyo ubona byiza, ntacyo. Genda ntacyo, genda ntacyo, genda. Wihangane rata. Ihangane. Umva rero chéri. Iki cyana ni icyera uretse, ariko ni ibiki ushaka ubu? Ihene ya mukecuru. Ihene ya mukecuru. Ihene ya mukecuru. Wegera ikibazo. N'amafaranga. Amafaranga nangahe? Nangahe? Nangahe amafaranga? Ngo nzanye mu mujyi. Nangahe? Nta n'isoni.